Amagi ari mu byo kurya bitugezaho intungamubiri zinyuranye kandi nyinshi. Amagi kandi avugwaho byinshi binyuranye nk'umubare utagomba kurenza mu cyumweru ndetse n'ibindi byinshi tugiye kureba. Amagi afite vitamine nyinshi n'imyunyungugu inyuranye bikaba bikenerwa kugira ngo turye indyo yuzuye kandi tugirirwe akamaro ka buri imwe mu mubiri wacu. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe intungamubiri zitandukanye dusanga mu magi. Intungamubiri ya mbere amagi akungahayeho twavuga vitamine A. Iyi vitamine A dusanga mu magi izwiho kurinda uruhu n'ubudahangarwa bw'umubiri kandi ikanafasha amaso kureba neza. Ubusanzwe inyongera y'izi vitamine A abana bayihabwa nk'igitonyanga mu kubarinda ubuhumyi mu gihe bazaba bageze mu zabukuru. Intungamubiri ya kabiri amagi akungahayeho twavuga vitamine B2. Iyi vitamine B2 ifasha mu ikorwa ry'ingufu umubiri ukoresha, mu ikorwa z'insoro zitukura, ubuzima bw'amaso ndetse n'imikorere y'urwungano rw'imyakura. Intungamubiri ya gatatu amagi akungahayeho twavuga vitamine B12. Iyi vitamine B12 dusanga mu magi nayo ifasha mu ikorwa ry'ingufu mu budahangarwa bw'umubiri, insoro zitukura gusa hakiyongeraho n'imikorere y'ubwonko. Intungamubiri ya kane amagi akungahayeho twavuga vitamine B5. Iyi vitamine B5 dusanga mu magi ifasha mu ikorwa ry'ingufu n'imikorere myiza y'ubwonko. Intungamubiri ya gatandatu amagi akungahayeho twavuga vitamine D. Iyi vitamine D dusanga mu magi izwiho mu gufasha gukomera kw'amagufa n'amenyo, ikanafasha umubiri kwinjiza calcium ukeneye. Intungamubiri ya gatandatu amagi akungahayeho twavuga vitamine E. Iyi vitamine E ifasha mu buzima bw'imyororokere, ubuzima bw'imikaya, muscles n'urwungano rw'imyakura ndetse no gutuma uturemangingo tw'uruhu dukora neza. Intungamubiri ya karindwi amagi akungahayeho twavuga vitamine B7. Iyi vitamine B7 dusanga mu magi ifasha uruhu, umusatsi, ubudahangarwa bw'umubiri ndetse no gutunganya ingufu z'umubiri. Intungamubiri ya munani amagi akungahayeho twavuga vitamine B4. Iyi vitamine B4 dusanga mu magi ifasha mu gutunganya ibinure hagakurwamo ibikenerwa n'imikorere myiza y'umwijima. Intungamubiri ya 9 amagi akungahayeho twavuga vitamine B9. Iyi vitamine B9 dusanga mu magi ifasha mu ikorwa ry'amaraso, by'umwihariko ku mugore utwite ifasha mu mikurire myiza y'umwana uri mu nda. Intungamubiri ya 8 amagi akungahayeho twavuga iyode. Iyode dusanga mu magi ifasha imvubura ya thyroid gukora neza, kandi iyi inafasha mu mikorere y'ubwonko n'ubuzima bw'uruhu. Intungamubiri ya 9 amagi akungahayeho twavuga ubutare. Ubusanzwe ubutare bwunganira umubiri mu ikorwa ry'insoro zitukura, kandi kanafasha mu ijyanwa ry'umwuka wa oxygene mu mubiri wose. Akandi kanafasha mu ijyanwa ry'umwuka wa oxygene mu mubiri wose. Intungamubiri ya 10 amagi akungahayeho twavugamo lutein ndetse na zeaxanthin. Lutein cyangwa se zeaxanthin ubusanzwe bizwiho gufasha mu kureba neza no kurinda indwara z'amaso ziterwa n'ubusaza. Intungamubiri ya 11 amagi akungahayeho twavuga phosphore. Uyu munyungugu wa phosphore dusanga mu magi urinda amenyo n'amagufa kwangirika, ukanafasha mu ikorwa ry'ingufu umubiri ukenera ku munsi.
intungamubiri ya 12 amagi akungahayeho twavuga poroteyine. Poroteyine ni ingenzi mu kubaka umubiri no kugira imikaya ikomeye, ni uko uruhu rukaba rwiza kandi n'ibindi bice by'umubiri bikiyubaka. Poroteyine kandi inafasha mu ikorwa ry'abasirikare b'umubiri ndetse n'imisemburo inyuranye mu mubiri. Intungamubiri ya 13 amagi akungahayeho twavuga selenium. Uyu munyungugu wa selenium urinda uturemangingo fatizo kwangirika, ikagira uruhare mu bwirinzi bw'umubiri kandi ikanafasha imvubura ya steroide gukora neza. Intungamubiri ya 14 amagi akungahayeho twavuga vitamine F. Vitamine F dusanga mu magi twayibonyeho ko ifasha mu mikorere myiza y'ubwonko no gufasha amaso kureba neza. Reka dukomereze ikiganiro ku bintu ugomba kuzirikana ku magi. Ubusanzwe mu magi intungamubiri nyinshi zigera kuri 60% tuzisanga mu mweru w'igi, mu gihe 40% aribyo dusanga mu muhondo waryo. Muri izi ntungamubiri inyinshi zigera kuri 60% ziboneka mu mweru w'igi, hafi ya 16% y'ibigize igi ni poroteyine, naho 9% bikaba ibinure dusanga cyane mu muhondo w'igi. Ibinure dusanga mu mweru w'igi ni byiza kandi ntacyo bitwara uwariye amagi menshi. Ku barwayi ba diyabete, kurya igi buri munsi bibongerera ibyago byo kuba wanarwara indwara z'umutima, bityo aramutse akeneye kurirya yakirinda umuhondo waryo gusa. Kurya igi buri gitondo bituma wirirwa wumva uhaze, bityo byagufasha gutakaza ibiro. Kurya igi kandi buri gitondo bikurinda kurya byinshi ku manywa, ariko kurirya nijoro byo byakongerera ibiro bitewe na poroteyine nyinshi zirimo. Bamwe kuyarya bishobora kubatera ubwivumbure burangwa no kwishimagura, isepfu, kudahumeka neza no kuribwa mu nda nyuma yo kuyarya. Nyuma y'ubushakashatsi bwakozwe, kurya amagi menshi ntacyo byangiza, keretse ku barwayi ba diyabete n'abagore batwite, nibo batagomba kurya amagi menshi bakanirinda umuhondo wayo. Naho ubusanzwe kurya amagi arenze 3 buri munsi bituma ubona 100% bya poroteyine umubiri wawe ukenera ku munsi. Mu kurya amagi ni byiza kuyatogosa agashya cyane, akandi kuyarya ari mabisi bishobora kukuzanira bagiteri nka salmonella, kuko hari igihe inkoko yayateye yaba yarirwaye. Kuyaryamo umureti nabyo biba byangije intungamubiri nyinshi, kandi burya ntabahiye neza, bisaba kuyatenza ku ziko, kandi iyo bikozwe gutyo byica intungamubiri ziyagize. Ni byiza kandi ni ngombwa gutogosa amagi agashya neza, kuko bituma intungamubiri uzibona azuzuye mu igi. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel.
Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukore share, ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.